natangiye gukusanya aya makuru umunsi Sabe bamufatira kuri hoteli bwa mbere. Ibyinshi ntago mwigeze mubimenya. Ibi ngibi Sikovia yavuze, abantu mwaramusetse cyangwa muravuga ngo agiye kuzura kabuze ngo ibya Kanimba, biriya ni igitonyanga mu nyanja. Uyu Sabe ugera kuri level aho ajya bakajya gushyingura, baje gushyingura Yanga. Uyu Sabe akarwanya abandi bantu ngo ntibafate amashusho ngo niwe ugomba gufotora wenyine. Ndashaka murumva icyo kintu. Wowe Irene, ibintu byawe byose nzarambika hasi, umwana w'umukobwa wateye indi Nyamirambo byose nzasuka hasi. Uyu Irene Murindahabi ni virusi. Uyu Irene Murindahabi yafashe The Ben na Bruce Melody, aragenda amera nk'umwana uri kurera, aragenda arema urwango ngo ari gutwika urwango, aragenda araruhembera. Ubu ngubu byavuyemo ibintu by'urwango hagati y'abafana n'abandi. Sinjya mvuga inkuru zidafite ibimenyetso. I will bring everything right here kandi muzabireba. Garagaza ko nta kibazo mufite mukihamagazanya. Ibi ngibi ntibivanaho amabi mwakoze. Sorry, reka nteke kubashinja amabi kuko ntabwo nshaka kubikora nonaha. Urumva? Ibi ngibi ntibivanaho realite n'ukuri kwa nyako kw'ibivugwa cyangwa kw'ibiriho. Kuba aya masaha mushobora kugendera mukigira banyoni nyinshi, ibyo ngibyo birabareba, ariko the time will come kugira ngo the realite ije hanze. Urumva? Nta tolerance nagushyiriraho we Chita nta tolerance nagushyiriraho. Urumva? Kuko nta keza kawe. Ibi ngibi nabivuze ejo, reka nongere mbisubiremo nkubwire ko ntarya imboga. Ntabwo uri mwiza, ntabwo uri mwiza. Ibi ngibi ngo gusubiza bugomba, ntawe ukeneye kumusubiza, ntawe ukeneye kumusubiza, ariko time will come. Urumva? Time will come. Ndacyakusanya buri kimwe, ndacyakusanya buri kimwe nkazadarapa everything about you. Nzabishyira aha ngaha kuko we have to. Ibyo mwakoreye mu bwihisho cyangwa ibyo mugenda mukorera mu bwihisho kubishyira hanze biroroha cyane. Ikiganiro baraye bakoresheje cya Nyarureshwa muvuga ko nta kibazo mufitanye, muramaze mu kiganiro cyangwa mu kihorere. N'ubundi mwagambanaga muri kumwe, ibyo mwakoraga byose mwabikoraga muri kumwe. So nta kintu cya danger kirimo rero. Mwihangane mwihangane gatoya. Ndi kuri Twitter yobora ikiganiro hano, ndi kuri Twitter ndashaka kubaha ibyo bagahita garuka. Ndacyafite ikiganiro kuri Twitter gato, ndi kuri space. Give me a second, ndahita nza. Komeza unshakira ya mpana garuki. Yabuze gute nta internet afite? Yarangiza ngo azagira ngo ku nzozi ze ngo mu ntuza. Abahanzi b'iki gihe we, nzamurira Mimi aze aganirize wa musizi. I'm back, give me a second. Ntabwo uyu mwaka kugira ngo uyu mwaka urangire, njyewe Godfather nababwiye ko ntabwo nzigera ndya amanwa, ntabwo nzarya indimi. Iyo mvuga ibi ngibi mbere ko uyu mwaka urangira, ntabwo ngiye ari ukuzura kaboze, ntabwo ari ukuzura kaboze. Uza kuzabishidikanya cyangwa akabigiraho ikibazo azampamagare, nzamuha ibimenyetso. Chita ntabwo uri mwiza na gato, ntabwo uri mwiza. Ibi bintu mwagiye mukora mucecetse, tekereza ko igihe kigomba kugera bikajya hanze. Ntabwo ngiye ari ukushora itiko, ntabwo ngiye ngira amatiko, ariko we know a lot. Ngewe ntabwo ari ukwikoma abantu bakoresha ama YouTuber. Hari ukuntu bajya bagenda abantu bagaceceka. Ngiye nta kibazo mfite n'umuntu ari wese wo mu YouTuber, ari ku rundi ruhande nta mpamvu yo kutavuga amabi yanyu. Mwaragiye mukora agatsiko sirivugitse nabi, bivugitse nabi. Chita ndashaka muri uyu mwaka urangira, reka maze mbikurure neza. Uva ku munsi namenye ko udashobotse, uri umunyeshyari, ushobora kugira abantu ishyamba, ukagira abantu ishyamba ukamanza kubaharabika aho bakura akazi. Nakiriye testimony zirenze imwe z'abantu wagiriye ishyamba ukabikora. Maze igihe kirekire ndi kukusanya buri kantu kamwe. Urumva? Itegure rero, uzaceceka nkuko wavuze ngo uzabiceceka cyangwa uhaguruke wisobanure. Icyo nkeneye ntabwo ari kugira ngo uvuge, icyo nkeneye nuko the reality igomba kujya hanze, abantu bakabamenya, mujye muri kuburyarya. Muri ibyo hari abantu hano twagize bakamera nk'icyorezo cya Mugiga, kandi bagenda hari bakigaragaza nk'abantu beza. Uyu mwaka tugiye gutangiraho ntabwo uzarangira. Urumva? Kuko sinzi uburyo ndibuze kuvuga bino bintu.
ibyo kugenda hariya mukava numvisha ari kwivugisha ubusa ngo hari ibivugwa n'ibitavugwa ndabafite. Ndashaka kugira ngo nzave ibi bintu imuzi buri kantu kose. Umunyitega umwaka uza, ejo bundi umwaka uza tuzasubiza inyuma ibintu byose, ibiganiro mwakoze musikaminga, buri kintu cyose. Uyu mwaka tugiye gutangira uzagira amahembe, ntabwo uzagira n'intuza. Urumva? Kuko muzi ko ibintu byose mubikora kuko mubishakamo amaramuko. Ndashaka kugira ngo buri kantu kose one by one, buri kantu kose, ibitaravuze tuzabivuga hano, abantu bajye babana abantu babazi. Buri kantu kose nzakava imuzi. Wowe Irene, ibintu byawe byose nzarambika hasi. Umwana w'umukobwa wateye inda Nyamirambo byose nzasuka hasi. I have everything. Ibintu byo kujya mwaje hano mugafata ibintu byose mukabishora. Nafashe umwanya wanjye uhagije, maze umwaka urenga natangiye gukusanya aya makuru umunsi Sabe bamufatira kuri hoteli bwa mbere. Ibyinshi ntabwo mwigeze mubimenya, ni mu ntegereze. Umunsi Sabe bamufatira kuri hoteli bwa mbere, Chita ntabwo uri mwiza na gato, ntabwo uri mwiza. Sinjya mvuga inkuru zidafite ibimenyetso. I will bring everything right here kandi muzabireba. Chita wowe ntabwo nkunyura iruhande ibyo wakoze, ntabwo nigeze ngirana na Marshall Real Estate, uzamubaze ntabwo nigeze ngirana nawe contract. Waragiye ugishyamba my friend. Godfather ntabwo ntabwo ndi kuri izi platform kugira ngo mbone uburaka cyangwa mbone ibiraka byo kwamamaza. Ariko uzarebe ubu bwangati bwaragiye aragenda bro, angira ishyamba ndaceceka ndavuga okay, numva n'ibintu bisanzwe. Ni umuntu uri aho ngaho nikirihahira, ari gushaka udufaranga atunga umuryango we, wazi okay, ndahangara njya show tu. Ariko igihe namenyeye ko wagiriye ishyamba abandi bana b'aba youtubers bashaka kubaho nawe aho ngaho, ngewe ntabwo ndi umuntu ukorera inda bro, ntabwo ndi umuntu ukorera renti. Ibyo ngibyo ugomba kubimenya ukabyumva. Urumva? Ibyo ngibyo ugomba kubimenya ukabyakira ukabyumva. Aho namenyeye bino bintu naravuze reka nze nkwereke Chita. Fata umwanya wo gucukumbura no guhiga amakuru. Nuba gutwaye ubumanzi nzamushyira hanze. Ibi ngibyo kwikoresha ikiganiro ngo ibyavuzwe ngo nabashaka views, ntabwo dushaka views my friend. N'ababitangaje ntabwo bakeneye views. Ariko turaza kubereka ko social media zishobora gukora nkuko muzikoresha mukora propaganda zo kwigira beza imbere y'abantu, dushobora kuzikoresha kwanga umwana no kubivanaho. You are not special. Ntabwo muri special. Kuba ushobora kugenda ugakoresha umuvugizi w'urwego cyangwa ukajya imbere y'umuyobozi ukamukoresha ikiganiro, ibyo ngibyo ntabwo bigwa priority yo kwigira umuhezanguni no gukora ibidakwiye. Mwagiye mukora ibintu bibi, mwagiye mukora amapropaganda mabi. Ibi ngibi ndi kubivuga kuko ngiye bifite ibimenyetso. Ibi bintu byo kugenda mugakora akantu kameze nka psycho nk'agakundi, ibi bintu ntabwo nkorera urwego. Ibi bintu birababaje, mwakoze ibintu bibi. Uyu Irene Murinda habi sindavugana nawe na gato, sindavugana nawe, nta kintu upfa nawe muvandimwe. Ariko I'm bringing everything out. Ndashaka gusuka ibintu byose hanze. Urimo kumva? Noneho mureke kugira imyambaro ibiri, byose nzarunda hano hasi muzabireba. So tureke biriya wakoze byo gufungira abantu mugati. We Chita wafungiye abantu imigati, niko kuri. Abana bose babona ikeka muri Marshall Real Estate nzabaza hano baze kwivugira ibintu wabakoreye. Ibyo ngibyo nta nubwo biri na ngombwa, nta nubwo it's not necessary. Ariko bro hey, urumva? Tugaruke kuri uyu nguyu Sabe. Tugaruke kuri uyu Sabe. Ngo dufata nzi ibivugwa n'ibitavugwa, nzi igihe cyo kuvuga n'igihe kitari cyo kuvuga. Reka tubihe igihe gito, manze mfate buri kimwe cyose ngishyire hano. Nzabazonga nka roho mbi. Harya ngo umuntu uvuze ngo mujya kumurega mukamukanga ngo aceceke, ubwo mwitegure kuzajya kundega.
mwe mwamenye ngwino ndebe, ni ngwino ndebe uriya mugore. Ehe, Mr Chita. Ntabwo biriya mwabonye kwa ngwino ndebe biri kuri Sabe wenyine, biriya byo kurongorana ntabwo biri kwa Sabe, muzamenya byinshi. Nafashe umwanya wanjye uhagije, muzamenya byinshi. Godfather sinjye avuga ngo bavuze, nzana abantu bakaza hano bakivugira ibyababayeho. Nzabazana hano bivugire. Godfather sinjye avuga ngo urumva ngo umuntu yavuze ngo oya. Mhm. Ndagenda igihe cyose gishize. Uyu musenzi yaragiye hano aravuga ngo abantu no, urumva hari abantu bagira amashyari nkibaza nk'uyu Chita. Reka dutangirane umwaka wa 2025 mufite the real face zanyu zigaragara hano ku muhanda. Twemere ko ibintu byo guheza inguni abantu bishyira mu ishusho yo kuba baza hano bakita ngo bakoze ibiganiro by'ubugiraneza. Ntimwakoze ibiganiro by'ubugiraneza, mwahisha amarido y'ubugiraneza imbere mugafekinga abantu. Inyuma mwakoraga ibigize umwanda mwinshi cyane. Nagiye nganira n'abantu nkumirwa. Hano mfite abadiaspora biteguye kuvuga. Mfite abadiaspora biteguye kuvuga. Bazavuga. Ni ukuvuga ngo hari ikintu kiriho ngo umuntu ngo araza ngo yibasiye. No, ubwo dufata tuzashyira ukuri kose tukurambike hano. Ngo bigize ngo abantu ngo tuvuga ngo igihe cyo kuvuga ngo igitari cyo kuvuga. Mwavuga iki ko mukora amarorerwa? Ntabwo ngewe ndi buze gupuringa ibintu ngo mbikurure mbizane. Reka mbabwire ko ngewe sinzajya deep. Ariko turamutse tunagiye deep, reka mbabwire ko aba bantu bageze aho bakora ibintu bimeze nk'udutsiko. Nta mpamvu yo kwita twita udutsiko. Bakoze ibintu bibi, baragenda barabikurura babivana kuri aya ma YouTube, baragenda Irene ndakurwaye nk'umuntu urwaye, ndakurwaye Irene murinda habi, wait for me. Reka dutangire umwaka. Buri kantu kose, buri kantu kose ndashaka kugira ngo abantu bajye bamenya kuri abantu babana nabo. Mwararengereye gufata ibi bintu mukabivana muri showbiz kubera inyungu za YouTube, mukabisunika mukabyemvolvingamo n'abandi bantu bikageraho bizamo tribalisme n'amacakubiri. Byarabaye. Abanyarwanda bagomba kubimenya. Ntabwo umuntu ashobora gufata igifu cye just inyungu z'umuntu umwe ngo womvolvingemo community, bapushinge ibi bintu byabaye bibi kugeza aho abantu bagiye. Ibintu ndi kuvuga abantu bakomeye barabizi, cyangwa abantu bafite amakuru barabizi. Ntabwo nzinjira deep, ntabwo dufata nzinjira in deep, ariko I will make sure ko tubizanye tukabigeraho tugomba kubigeza. Tukavuga ntabwo mvuga ibitagomba kuvugwa, mvugira igihe ibintu byacyo, nkabivugira igihe cyo kuvuga bidashobora gukangaranya abantu, nkamenya igihe cyo kuvuga n'igiti cyo kuvuga. Next year mu kwezi kwa mbere murinda habi Irene, strategy zose wakoresheje, nafashe umwanya wo gukora ibyegeranyo ijambo kurindi, nzakina ijambo rikurindi, ubiheza nguri mwakoresheje, I will bring it all out here. Kuko mwakoze mwararengereye. Mwebwe muri kubona hari ibintu mutajya mumenya. When we go here, abantu iyo baje hano bakavuga, ntabwo twavuga ntabwo abantu bavuga ibintu byose, ariko mugiye kureba hari ibintu biba bigomba kugira ngo sometimes nabyo bijye hanze abantu babimenye. Aba bantu ntabwo bari shyashya, ntabwo ari beza. Umuntu bita Irene murinda habi, umuntu bita Chita, umuntu bita Sabe n'abandi nzabongereraho, muzabireba. Ibyo byose naje tuzamanika hano tubabwire buri kimwe, bazanira amagambo bagiye bakoresha muyumve, mbazanira ibikorwa abantu bazi batange testimony mubirebe. Extremiste n'ibintu mutekereza ko mufite ubwenge mwenye. Bro, ntabwo mufite ubwenge. Abantu bakabazunguruza umutwe bagaceceka. Muri beza na gato.
ntabwo muri beza na gato. Ibi ngibi nzabikurura tubizane tap by tap. Ibi ngibi mbivuze ushobora kunyumva nk'umusazi, but the people don't knows the reality. Mwebwe mwumvishe ibyo uriya musore yavuze ngo bagiye ngo umuntu ngo yagiye kubaganiriza bano basore, mureke ibi. Ejo bundi ribu yahagurutse kuko ibintu byari byamaze kugera, ibi bintu byabaye birebire biragenda ku muvugizi wa guverinoma Yoranda Makoro. Abibonye yifata mu mutwe aravuga ati yigishitse amabere. Birasakuza, inzego ziraguruka zibyinjiramo. Kuki mugeza ibi bintu mukabigeza kuri urwo rwego? Ndashaka gushyira buri kimwe cyose hanze, abantu babamenye n'abagana bake babagana babazi. Muri shyashya ntabwo muri beza. Ntabwo ushobora gushaka amafaranga ngo ugere ku rwego rushobora kugera kuri extent. Uyu Sabe ugera kuri level aho ajya bakajya gushyingura, baje gushyingura Yanga. Uyu Sabe akarwanya abandi bantu ngo ntibafate amashusho ngo niwe ugomba gufotora wenyine. Ndashaka muri icyo kintu. Nta mutima mugira. Imana zirakwamamaza, zakurambirwa zikaguteza ibisazi ukisenya. Uyu nguyu ni umunyeshya, uyu Chita. So next year byose Yago yarabivuze mumugira umusazi mwese, none ubu nibwo mwibutse kumenya ukuri. No, genda gake wese ni shyashya. Mujya mureka ibyo bintu, ngewe ntabwo njya mfata side my friend. Godfather ndiyiragira ikicyura. Godfather I have no master. Urukumva? Kandi reka mabwire ko ibi ngibi mba ndi kunyura hejuru. Godfather ntabwo my friend I have that freedom ngiyewe kuvuga. Ntabwo ikintu nkeneye nuko twagira urubyiruko, tukagira abantu bareka kukwireba, bakareba inyungu z'igihugu muri rusange, bagakora ibintu bifitiye igihugu akamaro, apana ibintu byo kwireba. Ntabwo wagera aho uzana tribalisme mu ibi bintu mwakoze n'igihugu wakigambanira. Kuko ibyo mwakoze ni umwanda. Ariko ibi ngibi ndi kuvuga nta nubwo nibabwira gutya ngendera hejuru, kuko ibi ngibi ndi kuvuga ababizi barabizi. Uyu Irene Murindahabi ni virusi. Uyu Irene Murindahabi yafashe The Ben na Bruce Melody, aragenda amera nk'umwana uri kurera, aragenda arema urwango ngo ari gutwika urwango, aragenda araruhembera. Ubu ngubu byavuyemo ibintu by'urwango hagati y'abafana n'abandi. Mugende muzasubiza inyuma, ntabwo ndi gusura kaboze. Nzabahereza amazi igihe ndi gukora ibyegeranyo, nzabahereza tape. Uyu muntu yaremye ikintu, niba yarabihemberwaga simbizi, arakirema, aragenda aragikuza. Ubu ngubu cyamaze kuba ikintu kugeza amasaha kugira ngo kigarurwe bisaba imbaraga zirenze umurengera. Uri virusi. Ibi ngibi kubivuga mushobora gutekereza ko harimo ubusazi, ariko uyu Irene Murindahabi mazigi nakoze buri kimwe tape. Muzabyumva mbahere ku ntangiro ukuntu ari we promoter wo kuzana amacakuri n'urwango hagati ya The Ben na Bruce Melody.